Tujye muri transfer za Rayon. Yego. Yego. Murera nayo iravuga iti: "Twebwe tuhora tugura ibyo, ntimudukange ngo twaguze abakinnyi benshi, ngo tumaze kugura abakinnyi umunani, n'ubundi isoko turacyaririho kuko ntabwo abo twaguze turabona badukwiriye." Nyuma yo kwinjizamo Uwumukiza Obedi ndetse na Mugisha Didier, bamwe baravuga bati: "N'ubundi kuri gatandatu naho ntabwo hadanangiye, twibeshye, twaribeshye." Ubwo niba nabyita kwibeshya simbizi. Tugura Kitoko tumwitira kuri gatandatu ko ariho akina, bati ariko tumaze kubona ko ari kajajabye mu kibuga. Bati bishoboka kuba atari kuri gatandatu akina, ahubwo ari no ku munani ariho aba yishakira gukina. Bati rero bamwe batereka tugure gatandatu wa nyawe. Bakaba ngo baranejejwe cyane n'imikinire y'uwitwa Joseph Sake mu ikipe ya Mukura Victory Sport, nubwo atari ubwa mbere n'ubundi bamushatse. Navuga ngo wenda ubu ngubu ni uko bafite ijambo muri iyi Rayon Sport y'uyu mwaka, ariko urabyibuka ko n'ubushize bashatse kumuzana bikarangira bipfuye, bitewe n'uko wenda ubuyobozi bwari buriho butumvaga, butashakaga cyangwa se butakoranye n'abandi bari kuzana uwo Joseph Sake. Ubu rero Mukura barayegereye, baribwira ati: "Rero Mukura muturanyi waduhaye Uwumukiza Obedi, turashaka na Joseph Sake." Waraduhaye turashima. Twongere. Twongere. Bakaba rero ngo ibiganiro byarabaye, ndetse Mukura nayo ngo iranoroshya rwose, ntiyikompurika. Mukura uw'abandi iravuga iti: "Shyuhu, zana esheshatu." Nabone. Icyo nyemerera njyewe. Kenze. Reka ngo ni esheshatu. Nicyo nyemerera. Ngo ni esheshatu. Nta mukinnyi kampara we, zana amafaranga tumugwe. Wavuganye na Tuzakora abandi. Ngo ni esheshatu. Navuganye n'abo muri Rayon. Musoni nawe rega igihe ambeshya. None se kuko bari bambwiye 15 kuri Ufite ntuza imyaka 2 kuri rega. Obedi, bikarangira babahaye esheshatu. Ko burya umuntu uri gucuruza imari ye ntabwo amubuza gutanga igiciro Mukura ashaka. iravuga iti: "Twebwe Isingizwe Christian arahari, twebwe turi ba Rutabikangwa, Isingizwe Arajyamo. Christian arahari." Ahagararemo neza. Uwo Sake rwose niba mumushaka muzane amafaranga, twebwe tu Ariko Rayon Sport nayo ni Sake ubu bari kuvunwa no kumugarura kandi baramurengeje ingohe babireba. Oya, si ikibazo cyo kumurenza. Erega abakinnyi bose uko bifuza siko wabagura. Urumva nicyo Rayon Sport njye navuga ngo ntibari wo mutego Rayon Sport iri kugwamo. Ntabwo abakinnyi bose ukeneye wababonera icyarimwe, ni ukubaka nyine. Uwo Joseph Saka ashobora no kuzamo, wabona ukabona ukavuga ati: "Ariko tidabona mwibeshyeho, nkeneye undi kuri gatatu." Ubwo rero Mukuru ahira avuga ati: "Twe turiteguye esheshatu, nimuzizane." Ariko abo ni bamwe bamushaka, hakabamo abandi nabo bari kuvuga batari ko twebwe Rayon Sport uko dushaka isatira. Ariko urumva haba harimo nyine n'abadirinzi, nawe urabyumva ni Yego. Rayon Sport n'ubwo buzima yiberamo, sinzi nawe n'igihe buzanahindukira. Abandi bakavuga ati: "Rayon Sport ni ikipe ishaka ibitego, ntabwo ari ikipe ijya gutura inyuma, ijya kuryama inyuma." Bati: "Turamutse dushyizemo na Mosengo aho kugira ngo tuzane Sake, tugashyiramo Mosengo, ibyo ntacyo bitwaye." Abo ni abandi. Kuri dosiye ya Mosengo rero, ngo akinjiramo ari uko ngo bumvikanye na Haji Mudaheranwa, bakamuha Tony Kitoga, bakagurana, bagatanga Tony Kitoga akajya hehe? Akajya muri Gorilla, Mosengo akaza kugira gute? Akaza muri Rayon. Nakubwiye ni Rayon ubu, ni Rayon ngewe ntafite icyo kuvuga, ni Rayon yubakwa na Bubu, ni radiyo Ni mwese radiyo. muzi. Ubwo rero ibyo bakoramo nyine ni uko nyine namwe bariyo, ni uko nyine mwese nyine ko Murenzi yabahaye umwanya, ko batsinze, ubwo nimureke rero bayobore, muyoboke munayoboke. Si byose ubwo nabivuga mwukabyara. Ubwo Hari baramutse babonye babaguze umunyamahanga wa 10 amusanga agiyemo ndetse na Tsake, abakinnyi 10. Hanyuma uhita ureba noneho ku mwanya ajeho hariho abandi banyamahanga bangahe? Icya mbere rero ni dasi niba Sake Richard bamugurishije, babyumva ko baba baramporashe umwanya ku mwanya, sibyo? Richard yaramutse agiye yaba yatsinze test, sibyo? Uwitwa Musengo baguranye, ni uko ni imyemerere yabo y'ubuyobozi bwabo na radiyo yabo. Mu buryo babikoramo, sibyo? Ni imigendekereze ya Rayon Sport ubwayo, sibyo, mu byo ishaka. Ariko discipline ya mwene data Tanseri, akazasangamo Bangara w'Umukongomani, agasangamo Cimanga, bose ashobora kuzabagumura bakajya bamera nka kwa kundi Abanyasenegali bajyaga baburira icyarimwe. Amafaranga yabuze, kuko ntaho amafaranga Nta ateganywa. Mafaranga ateganya guturuka, kandi payroll yazamutse. Yazamutse, ko biragenda bigakabakaba nko muri miliyoni Tukongera tukareba 5 n'5. umwuka mubi ushobora kuba yazanamo. Tanseri atakinnye bizagenda bite mu gihe atari muri 18? Kuko mufite abanyamahanga benshi, tubabare. Ubwo nawe araba atari uw'umutoza. Ntabwo ari umutoza, kandi umutoza ashobora kongera akavuga ati: "Si umutacticien." Urebe n'ibyo akina n'ibyo Cito Rikawa akina, nawe wabuze umwanya, ubona wirukanka mu kibuga, nta kintu na kimwe ubona amaze. Wongereho Abedi utarajya muri icyo kibuga, nawe ukina muri uwo mwanya, wongereho uyu Tambwe nawe umaze gufatisha muri uwo mwanya, ubone Ni n'ikibazo. ka kajagari nyine, ni ka kajagari. Rayon Sport ubwayo. Rayon Sport, abantu bayo wagira ngo ntibazi icyo bakeneye. Unabihuze Ntibazi icyo unabihuze bashaka. n'amafaranga ko ariko Nta ya payroll ari kugenda Ko kugeza ubu azamuka. ngubu ngewe icyo nibaza, tutabeshyanye, nuko nyine bariyo uwo amuriyo we yumva iyo ikipe iri kugura ababyumva ari uko nguko, ariko mu by'ukuri ubuyobozi icyo buri gukora rero ni ukuyubaka cyangwa ni Ni ukuyisenya? ukuyishyira mu bibazo ahubwo. Mbona ari ukuyishyira mu madidani. Ikindi, Sake mutegereje akagira mu kwa gatandatu, mukareba amasogusoga mukamuzana, ntabwo mwamukoze deal. Oya, ariko nko kuri Sake, reka tuvuge ko uwo Rishara agiye aho ngaho, wenda tuvuge ko Wabyumva. uwo umusimbuye. Ariko se ntukabyara mwe, uwo musengo n'abo ba Bedi n'abo batambuye urabicunga gute? Uwo musengo utamaze kabiri Ubwo muri Kenya. abanyamahanga, twongere tubyibukiranye, bamaze kuba bangahe? Ngewe narabaze nararushye, abanyamahanga ba Rayon Rayon Sport. Basubiramo. Narabaze nararushye, tubaze ko Abanyezamu babiri. Reka tubare ko hari undi winjiyemo, abanyezamu babiri. Umwe yari yagenda se, uramusezera? Paveri Nzira. Ntabwo aragenda. Ntabwo aragenda, ahubwo se azagenda kuko kagira Imana mwe. Abanyezamu babiri. Babiri. Cyangwa se no, reka tubare ko wenda bamwekarise. Ni Reka tubare ko hari aho bamushyize, wenda agiye. Kuyate. Kuyate umwe. Youssou Diagne. Babiri. Chimanga. Batatu. Yannick Bangara. Bane. Azizi. Dawo, batanu. Musore Prince. Nawe reka tuvuge ko bamwirukanye da. Reka aho nguho. Reka nagende. Tubare ko Richard nawe yagiye. Nawe nushaka umubare uhita umusimbuza Sake. Sake, ubwo ni batandatu. Ni batandatu. Urumva Abedi. Barindwi. Tambwe. Umunani. Vinu. Icyenda. Vinu, hakaza Basane. 10. Hakaza Sumani. 11. Hakaza Faringanya. 12, hakaza Kitoko. Kitoko. 13. Abo nibo tu Rikawuza. Siwe Kitoko se? Kinuza sekundi wawo. Kitoko ahubwo Musengo. Yoya na Kitoga. Nibwo wenda Kitoko Kitoko bamujyanye muri Rayon. Bamujyanye muri Gorilla. Musimbuje Musengo da. 14, abanyamahanga 14. Abajya Hagomba umunani gukina mu kibuga. Abanyamahanga 14, hagomba gukina bangahe? Bagomba gukina umunani. Batandatu bose bari muri stade, urabahemba. Batandatu bose bari muri stade, bari kurya amafaranga y'ubusa. Abakinnyi b'abanyamahanga batandatu bose b'abanyamahanga bari kurya amafaranga y'ubusa. Ubwo ni ukuvuga ngo urebye ni ukuvuga ngo Rayon Sport yajya ijya gukina, kuko buriya muri bariya banyamahanga ntawe uhembwa ari munsi ya y'1000 cy'idolari. Ushobora gusanga nka miliyoni 10 Rayon Sport izajya izihemba abantu bibereye hanze, batari bujye mu kibuga, b'abanyamahanga. Abanyamahanga birakaze cyane. Ha management, ubwo kongeraho n'abo banze kugenda, ba Musore Prince, ba Paveri Nzira, bakaba ari nka 16 aho ngaho. Twigire mu gikombe. Ngibyo rero bya Rayon Sport. Ariko transfer tunayisozamo uyu munsi, urubanza rw'ubucuruzi, baraza kubasomera urubanza rwarezwemo na Gatete, urumva? Gatete Vincent yatsinze mu rubanza rw'ibanze, Rayon Sport irajurira. Uyu munsi mu rubanza ari i Nyamirambo rw'ubucuruzi, baraza kuba basoma urubanza rwa Rayon Sport aho Gatete yari yayitsinze, bavuga ko agomba kumuha miliyoni 10. Hari n'andi madeni agomba kwiyongera. Ubwo baraza kumenya turabigenza gute. Tubaze nararushye, tubaze ko Abanyezamu babiri. Reka tubare ko hari undi winjiyemo, abanyezamu babiri. Umwe yari yagenda se baramusezerera? Pavelh Ndzila. Ntabwo aragenda. Ntabwo aragenda, ahubwo se azagenda kuko kagira Imana mwe. Abanyezamu babiri. Babiri. Cyangwa se no, reka tubare ko wenda bamwekarise. Ni Reka tubare ko hari aho bamushyize, wenda agiye. Kuyate. Kuyate umwe. So, Youssou Diagne. Babiri. Chimanga. Batatu. Yannick Bangara. Bane. Azizi. Dawo, batanu. Musore Prince. Nawe reka tuvuge ko bamwirukanye da. Bareka aho nguho. Reka nagende. Tubare ko Richard nawe yagiye. Nawe nushaka umubare uhita umusimbuza Sake. Sake, ubwo ni batandatu. Ni batandatu. Urumva Abedi. Barindwi. Tambwe. Umunani. Vinu. Icyenda. Vinu, hakaza Basane. 10. Hakaza Sumani. 11. Hakaza Faringanya. 12, hakaza Kitoko. Kitoko. 13. Abo nibo tu Rikawuza. Siwe Kitoko se? Niyo Kitoko kinuza sebundi wawo. Kitoko ahubwo Musengo. Yo na Kitoga. Nibwo wenda Kitoko bamujyanye muri Rayon, bamujyanye muri Gorilla, musimbuje Musengo da. 14, abanyamahanga 14. Abajya Hagomba umunani gukina mu kibuga. Abanyamahanga 14, hagomba gukina bangahe? Bagomba gukina umunani. Umunani. Batandatu bose bari muri stade urabahemba. Batandatu bose bari muri stade, bari kurya amafaranga y'ubusa. Abakinnyi b'abanyamahanga batandatu bose b'abanyamahanga bari kurya amafaranga y'ubusa. Ubwo ni ukuvuga ngo urebye ni ukuvuga ngo Rayon Sport yajya ijya gukina, kuko buriya muri bariya banyamahanga ntawe uhembwa ari munsi y'1000 cy'idolari. Ushobora gusanga nka miliyoni 10 Rayon Sport izajya izihemba abantu bibereye hanze batari bujye mu kibuga b'abanyamahanga. Abanyamahanga birakaze cyane. Ha, management ubwo kongeraho n'abo banze kugenda, ba Musore Prince, ba Pavelh Ndzila, bakaba ari nka 16 aho ngaho. Twigire mu gikombe. Ngibyo rero bya.